Shuti zanjye nkuko nabibabwiye nje nitwa Kega Sultani murahazi ko ariho mugenda musanga ibintu byiza aha ndimo mbabwira ubu noneho nafashe ikindi kirere ndi muri East Africa ariko nkuko nabibabwiye ubu ndi hafi n'umupaka wa Tanzania aha ni muri county ya Isingiro aha ngaha mbabwira ni muri Southwestern ya Uganda aho ni muri Republika ayo nta yindi ni ya Uganda ifite umugwa mukuru ikampara aha mumbona nibereye mu nkambi nini cyane ikaba ifite umwanya w'umunane mu nkambi nini ziri ku isi iyo ni nkambi ya Nakivale Nakivale ifite amateka menshi reka mwibuse ko Nakivale yabaye nko nk'inkambi mu 1959 aho ni mu gihe cyahoze ari ku butegetsi bw'ejo hashize bwa Uganda ariko yaje kuba proclame neza mu 1960 wibuke ko arwo twari tubonye independence mu gihugu cha Congo ubu niho nibereye Nakivale ni nkambi nini ifite umwanya w'umunane ku gwego gw'isi ku nkambi nini ziri muri Afrika ndetse Nakivale ikaba ifite umwanya w'umunane umwisi reka nkubise ko Nakivale ifite abantu barenga 2,220 bayibarizwamo harimo abantu batandukanye amoko atandukanye harimo abakongomani harimo abasomali haraho bita muri Somali hari karite yitwa New Congo hariho ibintu bishobora kuba birenze ibyo twibwira wumva inkambi uhita wumva ko hariho shetting ariko reka nkubwire uko ari ahantu batujwe harimo abantu bamaze imyaka 40 batuye rero mu gufata urugendo rwo gusura bene nyira kivuruga bahatuye nashatse kumenya uko babayeho nshaka kumenya ubuzima bafite nshaka kumenya inkambi uko imeze benshi muri mwe harabatarayibona ariko ndi hano kugira ngo nyiba muri kire mbere ke buri kimwe cyose ukuntu kiriko kigenda aha mumbona ndi muri quartier imwe muzigize inkambi ya Nakivale hatuye abanyamurenge baherutse gusenyerwa mu iwacu ndetse n'abari mu bihugu navuga n'abasenyewe hatandukanye abana bakongomane ukicinjira mu nkambi ni kirere kinini cyane hagari ukicinjira hariho gate ya polisi ndetse kugenda utera niko wakirwa ni quartier irimo ibintu byiza cyane bitandukanye kandi ibyo bintu bimeze nko mu mugi hariho activity hari abantu bakora boda mugani wabo bakora akazi k'ubumotari abandi bakaba bakora akazi k'ibyashara bisanzwe ukicakirwa ubonamwo urugero rw'abantu bose harimo abana batoya harimo abasaza harimo abantu bari mu kigero cyo hagati harimo abasore ariko numugwa numuhana urimo ibiterane byinshi ushobora gusangamwo abantu harashobora kuba harimo imikutano igeze muri ne buri munsi ariko ikaba ifite abantu benshi cyane nuko aha mumbona rero niho nibereye aha ni mu materaniro nkuko mwabona aba ni abagabo n'abapapa bakuze n'abakiri batoya nuko nkuko ndimo hano mbamurikira buri kimwe cyose nuko winjiye rero harimo aho bita muri quartier New Congo aho harangwamo imiziki harimo utubare harimo ibikorwa bitandukanye bigaragaza ko ari umuhana ko atari inkambi abantu barubatse amazu ariko zimwe mu mbogamizi bavuze nuko nubwo ufite ubushobozi hari inzu utakubaka kuko utari umwene gihugu reka mbabwire ku year coming soon nzaba muri kira ABC mu biri ko bibera hano ku butaka bwa Uganda mu nkambi ya Nakivale ifite amateka akomeye cyane mwibuke ko aba head of states b'ibihugu bitandukanye babaye hano muri Uganda muri no Nakivale kuva muri 59 nkambi ishizwe hanze ndetse kugera muri 60 nuko muhana ufite so many activities zirimo zikorwa hano nta n'uwamenya ko ari no mu nkambi by the way nkuko nabemereye nkomeje kuba murikira iyi ni coming soon hanyuma cyo dukomeza tubane namwe nkuko ibyiza bije bitunganye bikurikiranye reka ndaba murikira buri kimwe cyose turaza kumenya ese impunzi ziri hano z'abakongo zifite iyihe mbogamizi ese ko turi mu kwa munane muri bukata ariko 13 z'ukwa munane 2024 ibyatubayeho nk'abakongomani bavuga ururimi umunyumvamo cyangwa se babanyamurenge ese ibyo babayeho hano ho babanye gute n'indi miryango mu buryo bwa security
ati ese uwahunza afite some afite secure ari secure mu buryo buhagije afite security mu buryo buhagije nanone tuzamenya n'imibereho uko babayeho ese imirimira iraboneka ku rubyiruko ese abasaza banyazwe zabo kabaje kuba mu buzima bw'inkambi bakiriwe gute cyangwa se biyakiriye gute
byose ni ibintu tuzamurikira muri no coming soon ariko stay tuned ibintu biraje bikurikirana tuzamurikira buri kintu cyose kirimo kibahano kuri Sultan nkuko twabemereye thank you so much njenitwa KG001 ahanda kambibuse ko ndi ku mpaka wa Tanzania muri county ya Singiro aho ngaho ni southwestern ya Uganda mu nkambi ya Nakivale ifite amateka akomeye thank you.